usambana na mushiki we basangiye se cyangwa nyina avumwe abantu bose bavuge bati amen. Iri jambo rero nyitwa ukuntu byatangiye nyine twatangiye nyine tubana mu buryo bw'ubupfubyi tubana nyine kubera yuko jenoside yarabaye imaze kuba nibwo noneho turihe batujya ahantu kure cyane ni ukutamenya Imana Satani n'ubundi tuzuka tuvuga ati twebwe noneho tugiye kubana ntabwo tuzatandukana aho kwa kundi tugenda twisiganaho ni iki nimanaakurambura n'umwana Satani nawe aba abirimo nibwo twavuze tuti noneho tugiye kuzajya twibana nk'umugore n'umugabo mubipanga mukiri aho ngaho kwa mama wanyu ibi byose byabiriye aho ngaho kwa mama wacu dushe dukara twaryamanye turaryamana nyine nk'umugabo n'umugore noneho dusa nk'aho tubigira ikintu bita cy'akamenyero hari umuntu wakibaza rero uri kumva ikiganiro mu kuryamana ni ibintu mwicaye murapanga cyangwa ni kwa kundi ushobora kuryamana n'umuntu amarangamutima akagufata urumva kugira ngo natwe ntabwo twamenye ukuntu byagenze noneho tumaze kubikora ahubwo niho twahise twumva nyine dusa nk'aho tugiye kubana nk'umugabo n'umugore bitari byaba hano mu butware kubwire ko mwakoze amahano cyangwa se ibyo mwakoze ari ibyangwa n'Uwiteka cyangwa se ari icyaha imbere y'Uwiteka we mu kuryamana na musaza wawe wumvaga nta kibazo bifitemo ngewe sinzi ukuntu nabyita nimba nabyita ko Satani ayabesha umuntu ubwenge ntabwo nari nyobewe yuko ari musaza wanjye nari mbizi ko ari amarangamutima rero y'umubiri wumvaga wenda bikimara kuba kuko wambwiye uti umutware yambwiye ngo mukiryamana ndyahise biba nyine nk'akamenyero we hari igihe cyageraga ukumva nyine ukeneye ko muryamana wenda adahari ukumva uramukumbe ukumbe ntabwo ayo marangamutima nigeraga nyagira none se mukuza nyine mukaryamana mwaryamanaga n'undi akenshi byahoraga bibatungura uko bibaye byahoraga bibatungura cyangwa ari n'igihe bimaze kuba hari igihe byabaye nyine ibisanzwe bikaba byaba byateguwe ya kubera yuko wenda akenshi yatabaga nakijijwe nuko abantu batubwiraga bakaba bati hari ibyo Imana itababarira ariko ngewe nshingiye ku kintu nakoze n'umuntu wari we kitakozwe n'abantu benshi mu isi njye nemeza yuko Imana yo mu ijuru nta kintu na kimwe Imana itababarira pfa kuba uyisabye n'umutima uciye bugufi rero umwana ni muzima yavutse ari muzima ariko ntabwo byaje gutyo ngo byituraho ngaho mbese reka nizere ko mumeze neza nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe mufite natwe turamuho turashima Imana ndi Albert Niyonsaba nk'uko bisanzwe ni Baraka TV cyangwa na Grace TV uno munsi rero turi I Bugesera nta kindi cyatuzanye ngira ngo kuri screen zacu murahabona umuryango twasuye ni umugore n'umugabo ariko babana nk'abavandimwe mvuze nk'abavandimwe baravukana mu nda imwe amaraso amwe ababyeyi babo ni bamwe nabonye story yabo nifuza kubaganiriza bari bakoze ikiganiro ahashize n'ibindi binyamakuru ariko nifuza kumenya nyuma yaho uko byari bimeze cyane ko bavuga ko ubuzima bubakomereye ubu ngubu bimeze bite ubuzima bwifashe bite bihagaze bite ya gumane natwe kugira ngo tuze kumva ino story uko imeze ngira ngo n'ubwa mbere babonye kuri Baraka TV niwo muturongera tugacamo gashya cyane uko story yabo imeze ndumva biraza kudufasha biraza kutwubaka nawe ukurikiye kino kiganiro byabimeze bityo nta kibazo rwose jya wihangana kandi ukomere usenge kugira ngo Imana igushoboze kuguma uhagaze neza cyane kandi ukomeye muri ibyo bihe ngira ngo nk'uko bisanzwe kuri Baraka TV ndetse na Grace TV ibiganiro nk'ibi ngibi musanze mubihabona ubuhamya butandukanye inyigisho zitandukanye nicyo tuhabereye kugira ngo tujye duhugurana mu buryo bumwe cyangwa se ubundi batuye ahangaha niho batuye kugira ngo urareba inzu uko imeze hari amatsiko menshi nagize nimara kumenya ko uno muryango ubana mw'ubu buryo nk'abanyarwanda hari uburyo tubyizera tubyemera tukavuga tuti abana bavukana ku bantu bafitanye amasano ya hafi babyara abana abano benshi mujya mwita amazina atari meza ngo debile iki n'ibiki ariko n'abana bafite ikibazo runaka cyangwa se ubumuga runaka mujye mukoresha imvugo zitari mbi
nifuje rero kuganira nabo kugira ngo umenye uko bimeze ubundi niki cyabibateye nyuma yaho bimeze bite nyuma yo gukora ibiganiro bimeze bite ese ubuzima bayemo n'ubuhe barabwishimira hari ibindi bigisabwa kugira ngo tuganire turebe mu muryango nyarwanda ndabizi twafashanya kuko dufite ubushobozi n'imbaraga zatuma dufashanya n'abahamagaye karewe yo uko byagenda kose bayimpaye mwiriwe murashima imana ndahageze Ni karibu. Okay, muraho neza. Muraho neza. Murakomeye. Turashimira data. Amena. Muraho neza. Murashimira Imana. Ninjiye n'amakamera ariko muri hangana. Ikanyamakuru bamera. Reka nshyire aka bag hasi, mana katurukanye za Kigali. Kambayeho nk'umuboho nanje. Apa mwakicara hariya. Mba ndi mu kazi. Sato mwakicara na madamu. Kugira ngo nanjye tuganire. Mba ndi mu kazi n'impamvu nanjye no bage ntajya nyishyira hasi mfashe ibintu byinshi yari mushaka mwegerane kugira ngo amashusho amere neza nagiye nyishyiramo ibijumba nkigendera urugendo nyine n'umbana rurerure abantu tubwange tujye twitwaza nyine impamba nanjye nuko mba nabigenje ariko namwe mwari amahoro nta kibazo turashima gitari ntarebe n'ibizuba n'izuba ryatuze mu Bugesera Bugesera ko nabonye rihahorara ko nabonye mutajya mugira ibihe byo kubura izuba imvura igwa rimwe na rimwe hakunze kuba amapfa cyane ariko ubu ngubu ho birakaze cyane ubu biteye ubwoba pe madamu nameze neza nanjye ndabona ikibazo ndashima imana rwose n'umunsi rero ikintu kiraba ndabibona pe uritonda biragaragara ariko ikintu kigiye kuba n'umunsi tugiye gukoresha ubwitonzi ariko dushyiremo ikintu cyitwa kuganira yego kuko rero ntabwo yenda hari igihe wabona ari ukwitonda nyene kubera yenda twabigiraga yenda mu bihe byashize ariko ubu ntabyo turi gutungwa n'ibiturutse ahandi n'ubwa mbere ngiye kuva nagira mu Bugesera mbonye kiriya cy'ibishyimbo kiri kugura cya tanu njye n'ubwa mbere mbibonye rero urumva abantu tuba tudafite amafaranga ni ikibazo guhenda amafaranga nayo akabura yaga byari bihenze ariko dufite aho dukura n'amafaranga ngota nyine ugasanga umuntu nyine yego gusa yari umuntu yizeye imana ko byagenda kose niyo ibihe byakomera kuko Imana ishoboye byose amen n'ubundi Imana kuko ishoboye byose reka dutangire tigira umurengezi w'iki kiganiro cyangwa se dushoboze mu iki kiganiro kize kugira abo cyubaka kize kugira abo gifasha kize kugira n'ibyo kirema kugira ngo badukurikiye nyine tuhagirire umugisha nabo batugire umugisha muri rukumba kino kiganiro gisangize abandi kuko ndabizi neza haraza kubamo inyigisho ndetse n'ibyagufasha turaza kuganira muri cyo kiganiro turugiye kuganira n'abakozi b'Imana tubasanganye bibiliya turaganira ibyubaka kuko byagenda kose mwadushyira imbere y'Imana kugira ngo kino kiganiro tuze kuvuga ibyubahisha izina ry'Uwiteka iteka Imana yacu Imana nziza Imana y'amahoro twongeye gushima mwami mwiza ko wongeye kuduha akakanya kuganira turagushimira ku bw'abashyitsi ku bwa bene data b'abanyamakuru bavuye i Kigali mwami nyir'ubutware twishyize imbere y'amaso yawe mwami Imana kugira ngo tuyoborwe n'ijambo ryawe tuyoborwe n'imbaraga zawe uturinde imbaraga zose z'umwijima uturinde ibiturogoya uturinde ibidusenya ahubwo mwami Imana uduhe ibitwubaka mwami nyir'ububasha rero turakwinyize kugira ngo abazakurikiye iki kiganiro bazubakwe nawe kandi mwami mwiza uzajye uzabayobore kandi natwe tuyobore urakoze mwami mwiza rero yuko ubyumvise kandi ubikoze
mu izina ry'Imana wa Yesu Kristo. Amen. None yobore kino kiganiro. Reka ndase ku ntego kugira ngo ntaza kubatindira cyangwa se nanjye ngatinda ino cyane nazindukiye kuva mu gitondo nari ndi Bugesera. Karibu nitse cyane ku kintu cyandanye kugira ngo tuganire. Ubwashize hari ikiganiro narebye muri kuganira n'abandi banyamakuru muri kuvuga muti kwa tuziga Imana itazatubabarira kuko byagenze gutya na gutya, wenda gato reka mbwira abadukurikiye story yanyu. Murabana nk'umugore n'umugabo ariko nanone mukabana nk'abavandimwe. Ndabeshya? Ntabwo ubeshya, niko bimeze. Nifuza rero kugira ngo tuganire. Ndabizi abandi banyamakuru bagiye babasura, ariko nifuza kumenya nyuma yaho bigenda bite. None kubera ko ari ubwa mbere tubakiriye, natwe ntabwo byatuma tudaca gato kugira ngo impamvu yabayeho kugira ngo mube mwabana kandi muri abavandimwe, kubana kwanyu bimeze bite? Nubwo twatangiye ariko twatangiye tutarabibwira. Amazina yanjye nitwa Murawa Christian, hano ni mu karere ka Bugesera, umurenge ni wa Mayange, akagari ni Kagenge, umudugudu ni Kiruhura. Mu by'ukuri rero nk'uko mwabibonye cyangwa se mwagiye mubibona ku itangazamakuru bitandukanye, twatanze ubuhamya tuvuga ubuhamya nyine bw'ibyo twabayemo. Mu by'ukuri rero twabanye twisanze nyine tubana nk'uku nguku, ariko gusa nyine tuza gusenga Imana, Imana idushura yuko ibyo dukora ari icyaha. Idushura yuko yamishuriye mu ijambo ryayo. Nge ntabwo nigiye mbwirizwa n'umuntu uwo ari we wese, ahubwo ni ijambo nasomye. Iryo jambo nyine Umwuka Wera ankoreramo mishurirwa yuko ari icyaha. Reka mbanze ndisome kugira ngo uryumve. Ni mu Guteka kwa Kabiri, igice cya 27 nubwo 22. Guteka kwa Kabiri, ibice 27 umurongo wa 22. Haravuga ngo abantu bose bavuga bati amen. 22 abarebe bati usambana na mushiki we basangiye se cyangwa nyina avumwe. Abantu bose bavuge bati amen. Iri jambo rero nyitwa ukuntu byatangiye nyine twatangiye nyine tubana mu buryo bw'ubupfubyi. Tubana nyine kubera yuko Jenoside yarabaye, imaze kuba nyine yabaye njye mfite imyaka 5. Navutse 1999, uyu nguyu andushaho nk'umwaka umwe. Ikimara kuba rero twese twaratandukanye, umwe arererwa ukwe nanjye ndererwa ukwanjye, nyine tuba mu miryango itandukanye. Twongeye guhura rero tungana gutya, twongeye guhura tungana gutya, tuvuga turi reka twamenya yuko ahari noneho njya kumureba. Ndavuga nti twisunganye tugashaka ukuntu twakora umuryango, byadushimisha tukabana nino tukiyubaka. Ariko mubwo buryo ntabwo twavuga ngo twiyubake nk'umugabo n'umugore, ahubwo twavuga ati twiyubake byibura duhuze ibitekerezo, tubane nk'abana b'imfubyi. Wakibaza wenda tube turetse kujya aho gatoya, wagiye kumureba ufite imyaka ingahe ujya umenya ahantu aba? Nagiye kureba mfite nk'imyaka nka 17. Nari mfite 17. Wafite 18. Ndishaga umwaka umwe. Mbere yuko ujya kumureba rero, ubuzima rubayemo ni ubuhe, ku buryo bwaguhatiye kumenya ko umuvandimwe wawe hari? Reka njye kumureba duhuze ibitekerezo. Ubuzima rubayeho mbere yuko umenya ko mushiki wawe ahari ni ubuhe? Yaba ubwo kuba mu miryango itandukanye ya ubuzima nimbayeho, ntabwo narimbayeho neza, kuko ubundi iwacu ni mu karere ka Nyaruguru. Intambara rero imaze kuba,
nyine numva twatahukanye na data wacu tuvanye Burundi data wacu rero ashaka umugore ashatse umugore adufata nabi cyane biba ngombwa yuko duturongera njyewe nagiye ari imodoka y'amakara imvanye mu karere ka Nyaruguru injyanye Kigali bankuye mu muhanda ndi umwana umugabo nyine watwaraga amakara arambwiye ati andeba ukuntu umeze arambwiye ati se wa mwana we kuranga kuko n'inzara yari yanyishe arangira arambwiye ati se wa mwana we kuranga ndamubwira rwose ni muka data wacu yadufashe nabi ntacyo wiye kiba kiri mu rugo arangira arambwiye ati se uwakwijyanira iwanjye kuba ari mu rugo ari i Kigali ntabwo ntiwakwemera ndamubwira ntakibazo nakwemera muri iyo minsi abikubwira uvaho kwa data wanyu uyu nguyu wari uzi kabaho uyu nguwe niwe wari waragiye mbere yari yaravuye kwa aho ngaho yagiye kwa data wacu ajya kwa Shangazi yaragiye kwa Shangazi nta nubwo kwa Shangazi nari impazi urumva we yari yamenye ubwenge yigendera hakiri kare njye ubu ngubu rero nibwo umuntu waje gutwara amakari wacu niwe wanjyanye anjyana i Kigali amaze kungeza i Kigali rero nawe ntabwo yamfashe neza kuko yari afite ihene nizo naragiraga naragiraga ihene mu gitondo nimugoroba nkajya gutwika nkajya gucuruza amakara ahantu bita Samuduha ubu ngubwo rero nibwo naziragiye ihene ariko nari ntwanye n'umuntu w'umuderegitirise arangije abona ukuntu ndi kuragira ihene akazayambona iki noneho akazambaza ati se wa mwana we uruwa hehe amusubiza nti iwacu ni muri Nyaruguru nyine bikamubabaza nyine ukabona ko afite agahinda kuko nari ndi mu buzima bubi cyane nibwo yahise amfata arambwira ati uzaze mu rugo nkubwire nibwo yaporutise yashakishije uburyo yamvana muri izo hene na muri aya makara ajya kunangiza ishuri niho nahise ntangira primeri rero ndatangira primeri ndayirangiza njya muri segonderi njya kwiga ahantu bita izaza rero umwanzi satani ntabwo ajya yishimira ubuzima bw'umuntu ngeze izaza rero nibwo ngiye muri segonderi nibwo yararebye abona ntangiye gukura nibwo yavuze ngo ngomba kujya gushakisha umuryango kuko nari maze kuba mukuru ngize nka 17 nibwo yambwiye nyine ngomba gushakisha umuryango ngo w'iwacu ngo nyine nkajya kuba iwacu nibwo rero nagiye ngiye gushakisha umuryango aribwo nabonaga uyu nguyu n'undi wamusanze kwa nyirazi oya naragiye nsanga Shangazi yarapfuye nagiye nsanga Shangazi yarapfuye uyu nguyu nahise ava kwa Shangazi yagumye kwa Shangazi ariko Shangazi yarapfuye nanone arerwa n'umugabo wa Shangazi aramurera ariko amurera nabi amurera nabi abaho nabi mu buzima bubi cyane nagiyeyo nsanga n'ubundi buzima arimo nta buzima afite reka muganirize gato we mu gufata umwanzuro wo kuva kwa data wanyu uyu nguyu yatubwiye ko havujya kwa Shangazi wanyu ariko ataraza ahantu werekeje mu gufata umwanzuro wo kujya kuva kwa data wanyu wahavanywe n'iki kintu cya gicayi nyamukuru urabona yenda nubwo ntazirikanaga yenda umwaka ariko numva nkeka ko ari muri za 1967 rero koko icyo gihe twari abana koko duhunga twahunganye n'ababyeyi kuko nyine bagenda bapfira mu nzira twebwe dushyikayo ariko kugira ngo natwe dushyikeyo twashyitseyo turi kumwe na mama rero tugeze mu Burundi yararwaye arapfa ntabwo we yigeze azira Jenoside ngo bamuteme yararwaye nyine arapfa mu nkambi rero apfa turi bato adusigaho aho ngaho nyine baramushyingura rero twasigaranye n'uwo data wacu nyine noneho rero abanyarwanda batashye data wacu ntiyigeze adusiga mu mahanga yaratuzanye rero kubera ko twahunze ari umusore n'ubundi twahungutse ari umusore tugarutse tugeze mu Rwanda hashize iminsi mikeya twabanaga ubwo nitwe bana yari afite arashaka umugore rero buri abagore ntabwo turi beza nyine yarahageze ibintu bitangira guhinduka
gatangira kudufata nabe akajya tubwira naba akajya yanga guteka yenda nibiryo bya binahari akanga guteka cyangwa se nyine bwa rubuzima bugoye kandi yenda nta nabana mfite sinzi cyabimuteraga ariko bura yenda ni umuco mu bisimbiza nuko nkabona tukajya gutashya ahantu kure tukajya kuvoma byari ibibazo bikomeye cyane twahuraga nko kuri robine imwe kandi reba abantu hari abantu benshi bakambitseyo kandi twari abana havomaga abantu babagabo noneho twaza akavuga ati mwarumbye ntiyumve yuko byo tumubwira ari ukuri nubwo twe kwetwe twabuze amazi kubera hari kuvoma abantu babakuru abana baraduheza ntituvome tukavoma ari uko barangiye cyangwa wagira ubwo buntu umuntu akakubwira ati zana nkuvomere nayo twagira mu rugo akadukubita noneho data wacu nawe yayimubwira nyine avuye nko guhinga yajyaga guhinga ku isambu nawe yaza akadukubita atabana n'ibirumbo ibintu byinshi akadukubita nkabona ntabwo turi mu buzima bwiza kandi nkabona twambaye n'ubusa ndavuga atari ku bundi kongera numva ngo dufite ishangazi ubundi wazabaririzaho aba nkigendera kubera ngere nari mukuru nyine naratekerezaga abati ngiye mu buzima sinzanabuvamo ubwo rero ndapanga nka nimugoroba nagiye nka nimugoroba nagendaga ntazahongera kubaririza ndaturungira rero ndigendera nahageze bukeye nagiye ndaraguza mihana nyine bamungezaho aho nanyuraga hose nasangaga bamuzi bukeye nyine bamungezaho amfata gutyo aravuga ati subugeze aha gute ndamutekerereza ati se abamuvindi imwe baraho ko nanjye mperuka duhunguka ntigeze nza kubasura ndamubwiye ese muzazanye ingo yazanye umugore yego tariko ni umuntu mubiti ndamushitse ndiyizeye ese abandi basize hehe ndavuga ati mbasizeyo nyine nese ko ntababwiye ngo ndagiye nuko igihe cyarageze hashize nk'ukwezi aravuga ati rero ese ubu ngubu inzira wanyuzuza wayinsubizamo ukanjyana ukahangeza aho bari ndavuga ati naje nitegereza nakujyana nkakugezayo aravuga ati noneho rero tuzajyana ugende unyereke basaza bawe kuko ni babiri hari uyu hari n'undi abinyamata niwe yari gatoya nyine yari afite nk'umwaka icyo gihe ati nimba umeze gutya ubu kakana gatoya kameze gate ndavuga ati koko karwaye n'amavunja ati ye uko hashize nk'ukwezi angurira utwenda naje nambaye dushambagara angurira utwenda ubundi ndamujyana noneho tugezeyo rero dusanga uyu nguyu nawe nyine yaragiye hari ako gatoya dusanga uwo mukadata wacu nyine ni wo uhari ako data wacu yagiye guhinga nuko arambaza ngo nese ngo niwe muramukazi wanjye sinenzi iby'abaramukazi rero ndamubwira ati muramukazi se ni ibiki ati iyo niwe mugore wa so wanyu nuko ndamubwira ngo yigwe nuko aramubaza ngo uranze se aramubwira ngo hoya simpuze nuko atese ati yitwaga data wacu rero yitwaga Viane atese Viane ari hehe aravuga ngo yagiye guhinga nese ko yagiye wenyine wowe ugasigara nasigaye ku rugo nuko ati rero nanjye ndi mushiki we umwana nagiye kubona mbona araje mbona ngezeho ariko yangezeho mu bintu by'ibibazo gusa nimbwira kuko umwana yabacitse ntimunabaririze ni ukubera iki nuko baramushubije ngo n'ubundi ngo uwo mwana yaratunaniye ngo ahubwo nitwe tuzi nimba naho ari ngo ntabwo twe tuzi ko yagera aho uri kuko twari tuzi ko atahazi ati none burya azi n'ubwenge nuko baramubwira ati rero ati ndi kubona uyu mwana ari kunyereka ikimenyetso cyatumye uyu mwana aturongera akanza akansanga iyi mutoya tukana kangana gutya karwa amavunja kuko uyu mwana kuko murabona atazapfa nuko arangije aramubwira ngo rero ngo umubwire yuko Shangazi yagiraga amahane umubwire yuko ngo ari mushike wamusuye ngo umwana yamutwaye ati se kujyanye umwana w'abandi noneho abandi baragiye none n'uyu uramujyanye ndamenya ari nde yamujyanyera ngo umubwire gutyo gusa abamukubise mu mugongo aramuhetse na twa twende yari yambaye nuko tuba turagiye aragiye nyine aramurwajisha aramuhetse amufashe neza nyine kugira ngo arebe ko ayo mavunja nyine yakira anakura yigize si yongera gushaka kumenya amakuru y'umutware uyu mugabo muri kumwe Shangazi
Shangazi nyine nge yaramubwiraga ati umwana yagiye agiye gutashya ntiyagaruka ntituzi yari nuko aramubwira se yajyanywe nande ati cyakora abantu batubwira ko ngo ari imodoka ya makara ngo yamutoraguye mu muhanda ngo aryane ubwo nyine Shangazi yaravuze ati semana yanjye reba iki gihe ni igihe kibi guse namenya ari nde yamujyanye atanga itangazo abona biranze nuko ararekera ubwo nyine twakuriye aho tuzi ngo yenda yaranapfuye ko twumvaga ari umwana kandi ari bihe bigoye turavuga ati yarapfuye ubwo dusigaye turi babiri nawe nyine arindiri yapfa ataramubona yapfuye atarabona uyu mpfuye atarabona Kristiyo nuko rero arangije adusigaho natwe muri abo bana be amaze gupfa nyine ubwo nanjye nyine nahuye n'ibibazo nyine kwe dusigaye numva nsigaranye n'ababyara banjye kandi n'abari abana ya ubwo rero bari babiri bari bashangazi babiri nge ubwo tugabagabana abana baguma iwabo nanjye nako gasaza kanjye tujya kundi rushangazi ubwo rero nihuse nyine naho twakuriye uyaza niho yaje adusanga gusa asanga nawe yarashaje yararwaye arapfa asanga nta wundi muryango usiga uretse twe Kristiya we mu guhaguruka uvuga uti reka njye gushakisha mushiki wanjye wenda twahuza imbaraga tukongera tukiyubaka niwo mugambi wahagurukanye mu guhaguruka ufite uwo mugambi wari ufite abo ushaka kumwerekeza wari ufite business mwakora wari watekereje ko mwakora ikimwe mubije wari ufite inzu bamushaka kumuzanamo mukaba mubana wari wabitekereje muhe rwego ufite yuko aho nabaga bari bamaze kumbwira ati genda ushakisha umuryango mu by'ukuri ubwa mbere babimbwira nta mafaranga na make nari mfite babaye nk'abantungura ubwo icyakozwe n'iki nagiye nyenda hareba ndeba n'ubuzima bamo ndangije nibona yise nongeye mburanye n'ubuzima arimo n'ubundi nta kigenda nise nongeye ndagira gute nongeye ndahindukira nsubira i Kigali maze gusubira i Kigali ndeba narigaga icyo gihe ndangije mbona kujya kwiga nkabona biri kugenda byanga akankwira ngo nzayiniga ngo nta ku gikongoro nareba ahantu nzatanga nkabona nabyo ni ikibazo none natambuye ningiye muri vakansi kuko niga muri interina ntagina nkabura imibereho nyine ndangije ishuri nibwo nahise ngira gute nibwo ishuri nahise ndivamo nibwo nahise njya gushaka akazi ntangira mu kazi ko mu rugo ndakora kazi abampemba udufaranga nyine twegeranya gutyo ntangije nibwo navuze ntabyo akazi njyaho ndagasezera njyana amafaranga makeya njya kumureba ndongera njya kubasura nibwo twaganiriye yambwira ati rero ati mu Bugesera ati hari marume ati marume we ashobora kuba aba mu Bugesera ndamubwira ese buriya ntabwo twazajya kumusura tukareba ko yadushakiye imibereho nibwo twahise dupanga uburyo twazana mu Bugesera ubwo nyine tuyitegura tuva aho ngaho tuzana mu Bugesera tuza kumusura tuje kumusura we yagize ngo turi abantu bazasubirayo arangije nyine dufite na mama wacu aho ngaho ku Kibenga arangije nyine nibwo yatubwiye ati aduha inzu marume aduha akanigisi kari mu gikari tukabamo njye nawe ukabamo buri wese yari afite icyumba cye yarabuye umwe afite icyumba cye twabanaga umwe yasazaga gutya undi agasasa gutya urumva nyine twabaga turi mu cyumba kimwe nibwo nyine twakabayemo noneho bategereza ko tuzataha baraheba baravuga bati aba bantu bashobora kuba byarabacanze iwabo bakaba baje gukwamera hano mu Bugesera nibwo nyine babona ntidutahe bakabaze ko mudataha tubabaze tuzataha tugiheye buri muntu twari dusanga ahubwo mutugiye nabo uko twabigenze nabo batangira kutwanga baba bataba ngaba baje kudusebya ibintu nk'ibyo ngibi nyine batangira kutwanga ibintu by'imiryango namwe murabizi nibwo byagenze bite nibwo none turiheba tujya ahantu kure cyane no kutamenya Imana Satani n'ubundi zivuga tugahita twebwe none tugiye kubana ntabwo tuzatandukana ahubwo kwa kundi tugenda twisiganaho ni iki
nimana ba ekonomura na nunga satani na ababilim nibo twavuze tuti none tugiye kuzaya twibana nk'umugore n'umugabo mubipanga mukiri aho ngaho kwa mama wanyu ibi byose byabiri kwa mama aho ngaho kwa mama wacu dushye dukara twaryamanye twaryamana nyine nk'umugabo n'umugore none bitusa nkaho tubigira ikintu kibita cyakamenyera ari umuntu wakibaza rero uri kumva ikiganiro mu kuryamana ni ibintu mwicaye murapanga cyangwa niko akunda ushobora kuryamana n'umuntu amaranga mutima akagufata ntago mwigeze mwicara ngo muganire ko mugiye kurya ntago ari umuntu twapanze twararyamenye kubera yuko twa akenshi na kenshi twari dufite materi urumva kugira ngo natwe ntago twamenye ukuntu byagenze noneho tumaze kubikora ahubwo niho twahise twumva nyine dusa nkaho tugiye kubana nk'umugabo n'umugore nyine turabana noneho umunsi umwe nyine kubera yuko hahise haza itorero hari uwo bita ku kibenga haje itorero nyine nibwo New Life noneho nkaza njya gusenga noneho najya gusenga hahise ibyo byo kuvuga ngo ni icyaha nabyo natekerezaga noneho nkaza njya gusenga nkaza nkavayo numva n'abantu nyine abantu baradusekaga nkumva ni ibisanzwe tugeraho nyine tubifata nk'aho ari ibisanzwe bakavuga ati babana nk'umugabo n'umugore tukumva nyine ntacyo bitwaye niho rero naryamye maze kuryama mbona nyine ngo umuntu arahinye araje anyeretse hano muri iri jambo nyine mu guteka kwa kabiri aho kugira ngo iri jambo rize ni uko twari mu bintu twabaga tuba turi mu ngorane zidasanzwe nyine turi mu bibazo bidasanzwe by'ubukene iki nk'abantu ingingi umutima nkumva ni ingingi nasenga imana kugira ngo idukize ubwo bukene noneho ndi gusenga maze iminsi nsenga rero nafashe amasengesho n'imana yampaye iri jambo noneho mpita mvuga nti kumbe ibi bintu nibyo bishobora kuba biri kudutera ibibazo byose ibyago byose nibwo nahise mfata umwanzuro mu mutima wawe ndabona imana iki kintu sinzi njya kugikora ubwo nyine nawe mpita mpabwa n'ububasha niyo ngubu ndamuhamagara ndavuga nti mpita musomera ahangaha ntumusomeye mbona nawe nyine araturitse ararize aravuga ati kumbe ibi bintu twakoraga ni ibintu bibi cyane ati n'imana yo mu ijuru irabyanga nibwo twafashe umwanzuro rero turavuga tuti nubwo twabanye tukaba twaranabyanye n'umwana ariko ntabwo ibintu tubivemo ntandi tuzongeye kubisubira tukaza tujya gusenga abantu bakaduseka ariko kubimenya twabimenye tutarabyara umwana ahubwo twabimenye uyu nguyu atwite twabimenye atwite umuntu udukurikiye turagenda tuganira urukumva mwatangiye kujya muryamana mwumva ari ibisanzwe mukiri kwa mama wanyu niho mwari muri kwa mama wanyu barabimenye ko biba barabirukana umugore yaratwite ariho mukiri cyangwa yaratwite mwagiye gukodesha hanyu yatwise n'ubundi turiyo yatwise turiyo ariko bamaze kubimenya batwirukana muri iyo nzu baravuga nyine ngo nibi mwakoze amahano none mutuvire mu nzu mugende nibwo nyine yavuze ngo ngiye kubakodeshereza muzambakodeshereza ariko tukabona nyine ko ari ukutwirukana nibwo nyine twahise tujye gushaka indi nzu ariko nyine tukabwira imana ngo mana nubwo twakukoreye icyaha ariko uzatugirire imbabazi abantu bavuga batazabyara ikimuga zagira iki ariko tugasaba imana tuvuga ngo imana ni irema kandi imana ikigaragaza ko yatubabariye ni uko izaduha umwana muzima reka nganire na madamu ukimara mutari mwasoma ijambo ry'uko kuryamana muravandimwe ari cyangwa uko mwabisomye gutegeka kwa kabiri 27:22 yego ni ibice 27:22 niho iryo jambo riherereye ngira ngo abadukurikiye ushaka kurisoma nawe warisoma we bitari byaba hano mu butware kubwire ko mwakoze amahano cyangwa se ibyo mwakoze ari ibyangwa n'uwiteka cyangwa se ari icyaha imbere y'uwiteka we mu kuryamana na musaza wawe wumvaga nta kibazo bifitemo njyewe sinzi ukuntu nabyita nimba nabyita ko satana yabeshe umuntu ubwenge ntabwo nari nyobewe yuko
ari musaza wanje nari mbizi ko ari ko sinavuga ngo nuwo ngo wavutse ahandi yenda turahura ntabizi naba mbeshye imana gusa bitewe n'agahinda n'umubabaro twabaga dufite nareba ukuntu twabayeho mu bwana nkareba ukuntu kuko najyaga nicara nyine nkiri aho ngaho mu mihana nkabwira imana ngo mana nuntarurira bene data bose ukampa amaboko tugahurira ahantu hamwe tukabana kuko nabonaga bari mu buzima bugoye nanjye ndi mu bugoye kandi ndi gukorera nyine mu mihana kandi nta nishimye nzana abona kandi koko nta n'ibyo nabonye sinjye imana no nkavuga ngo mana nudutarura Kristo yari i Kigali undi nawe arahanaha numpa ubushobozi nyenda nkagira nk'ahantu myenda mbarerera tukitanabwaho numvaga nyine tuzabana igihe kikagira indi mana ikampa umugabo nanjye nkagira aho mbasiga nkavuga nti nzajya zo mbasanga ahangaha rero narebaga ubuzima Kristo yarimo kuko yenda nubwo umuntu aba yagiye acagagura ariko bakurikiye ibiganiro hirya no hino ngira ngo twatanze ibiganiro birambuye dutanga n'ubuhamya nyine dutanga ubuhamya burambuye ubwo bwari ubuzima bworoshye kuva mu mibereho yacu kugeza hari nabyita amagingo yenda buharaho yenda bibugamiye uko tumaze gukura turi bakuru numvaga nta kintu cyamunkura imbere si uko rero nabaga mukunze kubwo umugore n'umugabo nabaga mukunze kubwo umuvandimwe nubwo yenda satani yenda yadukoresheje yenda icyo cyaha akadusiga icyangiro kibi akaba nabye sinzi ni nk'uko satani yagufata akagusiga amabyi abantu bakakwanga njyewe narabakundaga nka bene mama nkumva kubasiga bitankundira abana njyewe nzabasiga nuko mbonye rwose mbasize mu rwabo nanjye nzaza nkabasanga rero satani nimba yarabihereye kuri ibyo numvaga rwose akandi kanya numvaga nta kibazo ariko akandi kanya nkumva kirahari nkavansi mbasige njye kwikodeshereza isimundi uko n'ubundi byarangiye n'ubundi nta bundi buzima tuzibanira gutya ntabwo numvaga ko ari icyaha numvaga nyine tuzafashanya buri muntu wese akaba amaboko y'undi nyine n'ubundi nta wundi muryango duteze numvaga nyine wararangiye sinimvishaga yuko endu yashaka umugore akagira uwo muryango nanjye uwo muryango ukaba ari uwanjye ese ubu niwe nuza n'umugore umugore akazaguterera nayenda nk'abo mbona akakujugunyanga reka twibanire ni uko natekerezaga ibyo bindi rero sinabitekerezaga nyine ariko nyine imana iransanga kugira amarangamutima rero y'umubiri wumvaga wenda bikimara kuba kuko wambwiye uti umutware yambwiye ngo mukiryamana byahise biba nyine nk'akamenyero we hari igihe cyageraga ukumva nyine ukeneye ko muryamana wenda adahari ukumva uramukumbe ukumbe ntabwo ntabwo ayo marangamutima nigeraga nyagira none se mukuza nyine mukaryamana mwaryamanaga n'undi akenshi byahoraga bibatungura uko bibaye byahoraga bibatungura cyangwa ari n'igihe bimaze kuba hari igihe byabaye nyine ibisanzwe bikaba byaba byateguwe ya kubera yuko wenda akenshi yatabaga nakijijwe njyewe ntabwo nigeze yendamo inzoga ariko iyo nyine yarazinywaga narabikurikiranye kenshi byabaga ari uko yanyweye inzoga kandi twabaga ahantu yenda ni nk'uko afata karakumba kiriya cyumba nta handi hantu hahari niho twabikaga amasafuriya niho twabishyiraga ibikoresho byose ni naho twararaga nta bundi bwinyagamburiro nyine kari ako kumba babaga baraduhaye tukakarwaniramo rero nabyo sinzi mbanza ariho abadayimoni bose buririra ntabwo ari uko kabaga ari akamenyero ngo uvuge ngo wenda ngo ndamukunze kuko ari n'igihe natekerezaga nkumva nanakwigendera nyine mu mutima nkabaniwe ya kugira ngo bibe inshuro imwe rero bibe inshuro ya kabiri kandi utekereza ko ari umuvandimwe we kuri we kurwaye uruhande byaterwaga n'iki isuku nabyita ko byaterwaga n'iki navuga ati ubwo nyine nanatekerezaga ati n'ubundi yenda ni umugabo wanjye iby'ubusaza yuko tuva indi imwe nkabyigizayo niko nabyita mu kandi kanya Kristo rero yarabikomajeho avuga uti abantu bamaze kubimenya batugize ibicibwa natwe ubwacu dusigara dusenga Imana tuyiyambaza kugira ngo nimba koko yaratubabariye izaduha umwana muzima umuryango nyarwanda imyemerere n'imyizerere uko tubyemera
nyine abantu bavuga ko iyo abantu babanye bafite amasano ngo ya bugufi babyara abana bafite nk'ikibazo bafite umuga runaka nkaba ari abantu bakunda kwita amazina ngo nibuzuye ibintu nk'ibyo namwe urukumva mwari mutangiye gusenga Imana ati uzaturinde bino bintu umwana agiye kuza yaje ari muzima nta kibazo umwana yaje ari muzima kuko twe twarabisabye Imana njyewe imba ari ikintu cyangishije gusenga ni iki ngiki sinari nzi gusenga ariko iki bitewe n'iyo nda bitewe n'ibyo abantu bavugaga bitewe n'uko ku musozi byari bimeze nasenze mu buryo bushoboka ubwo aribwo bwose nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo musengishe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga niko nanjye byagenze kuri icyo gihe kuko nagezeho mfata gusenga nk'aho ari akazi kanjye ka buri munsi ubwo nabyukaga buri munsi njya gusenga ahantu hose numvaga amasengesho najyagayo kandi nta kindi nasengeraga nubwo nari nk'ishumbi cyangwa se nubwo nari nk'inkene ariko ikintu cya mbere cyanjyanaga n'abantu Imana uri Imana ikomeye kandi uri Imana ibabarira uri Imana icaye ku ntebe y'imbabazi ndavuga ngo ikintu kizangaragariza yuko wambabariye ni uko uzaba umwana muzima ntazavuge nk'ikimuga uri Imana irema nta muntu ubaho kumanuka abantu bose babaho ni wowe baremwa nawe uzampa ikimenyetso y'uko wambabariye Imana rero yarabikoze umwana yavutse ari muzima na ba bandi bavugaga amagambo babati ibi n'ibi batangaje hari n'umuntu wambwiye ati wowe ikintu kizatwereka yuko Imana yakubabariye kandi ni umurokore nubona ubyaye umwana muzima ukabona Beata ntapfuye yitwa Beata Mukashyaka ukabona ntapfuye tuzamenya ko Imana yakubabariye ariko ndakubwiza ukuri Imana yakoze ibikomeye iduha umwana muzima ariko uriya kuduha umwana muzima yagira ngo iduhe gasopo itwereke yuko ibyo tuyibwira ibyumva ntabwo ari uko twakoze ikintu kizima nta nubwo twayinejeje ngo inezerwe iri mu gihugu cyo mu ijuru ahubwo Imana iri umutima ubabaye kandi iri umutima ugize gute wicisha bugufi niyo mpamvu yabyaye umwana muzima n'ubu ngubu ayigaye mu wa mbere nta kibazo na kimwe afite primeri afite imyaka 7 nta kibazo cy'ubuzima afite kwa muganga ni muzima urumva Imana nta kintu itakoze uko abantu babitekerezaga nuko twabitekerezaga ariko ngende namaze kubyizera yuko umwana azavuka ari muzima kuko Imana iravuga yamaze kutubwira yuko izatuma umwana muzima nubwo abantu baducyuraga bakajya gute ariko Imana yahise igaragaza yuko ari Imana yicaye ku ntebe y'imbabazi niyo mpamvu no mu buhamya dutanga icyo tuba tubwira abantu ni ukubabwira yuko Imana yo mu ijuru igiye gute yicaye ku ntebe y'imbabazi kuko hari n'abantu impamvu mvuga ngo Imana yicaye ku ntebe y'imbabazi ni uko abantu batubwiraga bakaba bati hari ibyo Imana itababarira ariko njyewe nshingiye ku kintu nakoze n'umuntu wari we kitakozwe n'abantu benshi mu isi njye nemeza yuko Imana yo mu ijuru nta kintu na kimwe Imana itababarira upfa kuba uyisabye n'umutima uciye bugufi rero umwana ni muzima yavutse ari muzima ariko ntabwo byaje gutyo ngo byitura aho ngaho nta nubwo mpakanye yuko hari n'abatabyaye ibigoye bitewe n'ibyo byaba bakoze ariko Imana ishingira ku mbabazi zayo igihe cyose uyisabye imbabazi Imana irakubabarira hanyuma rero mubyara tubwiye ati mu bukene bukabije umwana yavutse muri hehe muri mu buhe buzima umwana yavutse n'ubundi ubuzima n'ubundi ari bubi cyane ariko mu gihe cyo kuvuka Imana ihejeje icyubahiro ateje icyubahiro gute uyu nguyu igihe cyo kujya ku nda nagiye gusenga ahantu ndangije mvuyeyo mbona nyine ntago ameze neza hashize akanya ariko nari navuze nk'Imana yo mu ijuru uzakora imirimo n'ibitangaza nibwo nagiye gusura umuntu w'umumama arangije nawe yari arwaje umugabo aba mu gihugu cy'Ubugande
aranirambwa ati wowe rero nuwe uza uzansigarira ku rugo ansigira inzu yose arambwa ati umukire arambwa ati uzansigarira anga ku rugo ngiye kurwaza umutware wanjye musigarira ku urwo rugo muri iryo joro nasigaye ku rugo niho uyu nguyu yagize gute bamujyanye kwa muganga bamujyana kwa muganga nta n'igiceri cy'icumi afite ariko wagusigiye inzu yarazi ko mushiki watwite yarabizi kuko n'umupasiteri yari n'umupasiteri yarabizi yaraje no kudusura nibwo rero ariko ubumva ko yagiye Bugande ngende aho ngaho none maze kumenya yuko yagiye kwa muganga niho nahise numva ikibazo n'ikibaye ikibazo niho nahise njye mu cyumba cy'amasengesho ndasenga mbwira Imana ndavuga ngo Mana ni wowe uramuzi kandi uramusobanukiwe ugendane nawe kandi ubane nawe nibwo nyine nasenze buke bwaho nibwo nagiye kubona mbona wa mama arongera arahindukiye agarutse mu Rwanda araza ndamwana ntibiyateze uko agiye kwa muganga arahati yagiye ati mu Imana yamugirira neza arangije ngo uguye yagiye twari tuzi ibye nibwo nyine bwakeye hashize nk'iminsi nk'ibiri nibwo yambwiye ati ngiye kureba ngiye kumureba ubwo nyine yaragiye hamwe yagiye nyine arabyara ni nawe ubwo araza kuvuga uko byagenze ko yaragiye arabyara wa mama aragiye namwishyuriye ibitaro amaze kumwishyurira ibitaro amukodesheza n'imodoka aramuzanye arangije amuzana mu rugo aza mu rugo iwe amugaburirirayo amuha ibyangombwa byose mva ko n'Imana yari yarabiteguye uko izabigenza arangije ahita tuvana naho ngo ku kibenga atugera muri uwo mudugudu hariya ni mu Kindonyi atugera mu Kindonyi dukodeshereza inzu tuba twimutse aho ngaho tuza kuba mu Kindonyi umva ko Imana n'ubundi yari yabiteguye uko izabigenza hari uko yabifashe mbere noneho amagambo babwiraga bagiye bicibwa mu muryango umwana amaze kuvuka hari abavandimwe bagiye baza kubasura cyangwa se guhemba nk'uko umubyabyara mu Rwanda tumenyereye yabyarahembwa hari abavandimwe cyangwa se abafamiliye mwigeze mwakira muri ubwo buryo abo twari duturanye baraje ariko urebye ikintu akenshi na kenshi ikintu yabaga cyabazanye ni ukugira ngo kuko barebe nimba kuko uwo mwana ari muzima benshi nicyo kintu cyabaga kibazanye akenshi na kenshi barazaga rero bakavuga ati uziko nyine bagatangara umwana wa mwana uziko nibwameze gutya na gutya uziko wa mwana ameze gutya na gutya na gutya na gutya nyine bikabatangaza bakaba ati rwose ati ni mwana ni muzima ahubwo bahise bahindura imvugo bavuga ati none uriya mwana ntago ari uwe atuye mwana ntago ari uwe atahubwo ashobora kuba ati ntago ari uwe ariko ngiye kuko ngiye nk'abantu umwana n'uwanjye Imana yavuye mu mbaraga z'amasengesho yavuye uriya mwana ni imbabazi z'Imana yavuye mu mbabazi z'Imana bakujyanye kwa muganga umutware w'ubuzima mubayemo mubanyemo wumvaga biri bugende bitugeze kwa muganga kwishyura ibitaro bitewe nuko nabaga narasenze rega ntabwo kumara amezi agenda usenga ntabwo biba byoroshye nyine turi kubivuga uko nguko ari ikiganiro ariko byari bikomeye byari urugamba ntabwo byari byoroshye ariko bitewe nuko burya usenga Imana rero by'ukuri utayiryabye Imana iragira avuga yacu ntabwo ari dagoni ni Imana nyamana ni Imana ivuga ni Imana ikwereka ibimenyetso rero ibimenyetso nabaga mbifite ko ibyo byose nzabicamo nari nizeye rero nagiye kwa muganga nzi ko nizeye kandi nari nzi ko izaba umwana muzima kuko ni naramubonye n'ubwo yari ari mu nda rero rwose pe byari ibibazo nari ndi mu nzu njyenyine because ariko kubera ko nizeye umucunguzi nzi ko ashoboye byose njyewe najyanye mva byari urugamba yari intambara uwanga kumperekeza umushefe nawe ati ntabwo njyana umubyeyi utagira umuntu umuherekeje mbega baransiganira
ubwo yabaga ari nka Satani uhanganye n'Imana Imana nyine bura nayo yabaga ifite ukuntu bigenza ya ubwo rero nihuse nyine nageze kwa muganga hararuguru kuri mayange babona bari biranze banyoreza kuri ADEPR kandi ambulance ni amafaranga batizana amafaranga nyine tukwandikira igihe ku bitaro bikuru nti rwose mbabwije kuri nta n'igiceri n'icy'icumi basi sahamagara umuryango wawe nyine abona iyo umugore atwite n'umugabo atwita amafaranga nge rero umugabo yari Yesu ndababwani rwose mu byukuri sibye kuba nahamagara mu ijuru nubwo nta mafaranga hari nta n'umuryango wabwira ukanabaguriza tukakwandikira transfer kuruza umeze nabi ndababwani na miryango ngira ubwo rero muganga yawe yakoreye abafite amafaranga wa mungana nuko ngiye ndagena nicera nka hariya ngira imana ndabigana imana rero njya kuzana akubwiye ngo ngendane nawe ngarukane nawe urabibona ko ibintu biri kugenda mwise kandi rwose mana nzi kunkunda nubwo nta gukoreye bigutunganiye ariko icyo kizere cyo ndagifite nzi kutarankuraho ukuboko akorera abandi babyeyi bafite abagabo wa mungani bo mwisi nuko batanga amafaranga njye aransigaza barabanza baninjira mu modoka yemwe nuko ngiye nicaye nka hariya muganga arareba aravuga ati sinzi ukuntu Imana yamubwiraga nuko ngiye kumva numva ngo nawe ngwino winjire nuko ndaza ndinjira rero wa muntu wamperekeje rero yamperekeje mubwiye nti rwose wambabariye basukangeza no ku bitaro bitoya nimara kuhagera niba nanjyana hejuru nta kibazo witahire nuko mbona aramperekeje muri iryo joro angeje aho rero abona koko banyoreje kuri ADEPR yaravuze ati se ubu ndasubirayo ndavuga iki aremera nyine aranjyana ngeza no kuri ADEPR nuko nageze kuri ADEPR nta n'igice n'igicumi barabankurira nk'ibyo abandi babakorera baransuzuma babona nyine biranze bigira igihe aho bajya banjyana ku itseta bankoreye ibyo byose kandi ibyo byose ni imiti kandi imiti urayishyura kuko nyine barayimpaga nayo mfite imiti yari ariko Yesu yari yarayintangiye ariko nyine arayitanze nuko nyine mbona Imana impaye umwana muzima nihutishije ndagenda kandi ubwo ndi kumara iminsi ine nta n'amazi yo kunywa ndi kubona ariko nyine nta cyantundaga cyari kirimo nari nzi ko iyo nzara nyine nzahura nayo ega burya iyo urwaye indwara ikaze burya n'abaganga baguha imiti ikaze nari nzi ko ibyo byose ndi kunyuramo byanze bikunze ndi kubyishyura kuko narayibazaga nkavuga ati nubwo Imana igira impuhwe n'imbabazi ariko ntabwo ibishari bizabura kukugeraho navugaga nibyanze bikunze ndi kwishyuranye n'ibyo nakoze ndihangana n'abandi tujya tubona nyine ukumva nyine banamugane y'umuntu sinzi umuntu wajya uvuga ngo iyo wakoze icyaha urikeka kuko hari abandi benshi bibaho mu by'ukuri bitanyuze no mu izo nzira akagira ubwo babare bumeze gutyo ariko kubera ko kumva Imana irababarira ariko bitewe n'ibyo bari bakoze wumvaga ko ari icyaha oya njye uko mbyemera nibibaho mu isi nk'uko Imana yavuze njye nkunda kuvuga ngo ibyago byaremewe abatuye ku isi uko byagenda kose inzira zose waba urimo wakora ibitunganye ntuzabura ikibi kikugeraho wakora ibigayisha amaso y'ibiteka ntuzabura ikibi kikugeraho kandi nk'imvura y'imigisha Imana yivumira ababi n'abeza rero ntago mbo bishobora kuba destiny cyangwa se inzira yawe ariyo ko yapanzwe ariko ikibi ntikizajya kiba mwumve yuko kibaye kubera yuko wakoze ikibi ari igihano cy'Uwiteka mbo Uwiteka sinzi ko ari uko akora yahutiraho niko tubitekereza nk'abana b'abantu ariko ntago ari uko mbitekereza njye nibwira ko ubukiranutse udukiranutse ari ibyago byaremewe abantu ntabwo ari ibiti n'amabuye bizatugeraho uko twaba twitwara ku isi kose bitugeraho kubera turi abantu nitwe byaremewe nyine bitewe n'uko nyine umwana w'umuntu niko amera natekerezaga nyine nkabana ibyo n'ubundi si ubundi nabikoreraga iki ariko sinirengagize ko n'ubundi niyo nari kujya gushaka undi mugabo hanze nyenda nari buhure nako n'icyo kibazo ariko nyine Imana ibigenza neza ya umwana muzima iminsi yo gusezererwa iragera na n'ubu nta giceri n'icy'icumi abandi babyeyi barataha no kugemurirwa bakagemurirwa ge nta muntu ngemurira yango rero igihe kigeze nyine cyo gutaha kuri ADEPR nta muntu ugirenze iminsi ine
nuko dogitera abona nta kibazo mfite yaransezerera ati nukwishyura ibitaro nuko ndavuga nti rwose nta mafaranga mfite rero iyo bigenze gutyo no kukwambura n'amashuka ntubukira umuntu ubwo nyine barayanyambura mbona yuko bikomeye ndavuga atari kuwitera rwose mana ibingibi ntago ari byo utari bukore nimba ibyari bikomeye wabintambukije mana kunyishyura ibitaro birakunanira uremera nkorwa n'isoni kunakubwiye kutazankoza isoni se ikintu kizanyemeza yuko wambabariye nuko utazankoza isoni nuko ubwo rero numvaga nyine nta nubwo uyu navuga ngo yenda ngo umugabo ibintu by'ubugabo sinabaga mbyitayeho byo kuvuga ngo ese ngo umugabo ngo ese ngo isereya nabaga nzi ko umugabo mfite ari Yesu kuko byanze bikunze nabonaga nta bushobozi si umuntu yayoberwa iwe mu rugo nuko turi butahe rero harimo amasaha 8 nagiye kubona aribwo bwa mbere mbonye umuntu ngemuriye w'umuturanyi mbona aragemuye Ukurena nimaze gusenga muri ayo masaha mbona rinjiye numva ndishimye kandi no muturanye simuzi w'amafaranga ariko nubije muri ngewe nizeye ko ngiye gutaha ndavuga nti yego ntiyo ntisemana ntisuraje numvaga rwose nti waka utakagombye kuba wabonye umwanya none ubonye umwanya ati ndaje narinje kureba umwana nuko ndavuga nti rero nta nubwo ntinda turi bagiye gukoropa kandi turashaka gutaha bansezereye ariko nti rwose ndakwinginze taha ugenda ubwire kiziti ati bamusezereye yabuze amafaranga nuko arambwira ati se ko nta nuba mu rugo ari hehe murangira haba nuko umwanya nyine akihuzagurika ndimo nsenga imana mbwira imana ni imana rwose ubu ngiye kujya muri Congo iyo umuntu atishyuye hari ahantu hanze bagusohora bajya unyagirwa baragufungirana nyine ntugomba gusohoka uterekanye ibyangombwa by'uko wishyuye ndahane mana wampaye umwana muzima none agiye kwicwa n'imvura cyangwa n'izuba n'imbeho oya mana nko masaha 8 nibwo nagiye kubona mbona uwo mumama nyine uyu yari yarasigariye ku rugo mbona arimo araza ashakisha mbona ngeze umudamu nyine imana izamuha umugisha nuko aza ati nayinje kugusura ndanganira rwose ni karibu imana iguhe umugisha urakoze arambwiye ati se nkugurira iki wajya mu bintu byo kurya cyangwa yenda byo kunywa ndangane ya njye rwose nta bintu nshaka kurya nta nibyo nshaka kunywa nshaka yuko nta arikanga ese bagusezereye nti cyane rwose nuko nabuze amafaranga nakagombye kuba nageze no mu rugo ati ese hari ufite mituweli ndabona ati cyane ati kugira ngo twishyure se turabigenza gute nti nuko banza ugafotoza mituweli ati se ntayo wiri wigeje ufotoza nti nabuze n'igiceri cya senkane cyo kwifotoza ati bishyurira hehe ndamubwiye ati mpereza iyo mitiweli aragenda arishyura nuko araza arapanga ibintu turataha atangira kumbaza ese uragenda n'iki surumva uri bushobore moto nkajya mbwira imana nzi ko ngiye no kugenda n'amaguru ngenda nicara none ugiye no kumpa moto hashize akanya burya rero imana igutinjira nagutegera ni ukuri noneho rero ndavuga ati ndatekereza umwanya ngiye kuvuga ni nta kibazo na moto ndayicaraho nta kibazo ngiye kumva kubera ko uwo muntu ntiyari azi mu bitaro yabwiye umukuru w'ibitaro nyine ngo namurangire akuriye ibitaro bya DPR ngo najye ndamutembereza muri materineti kubera nzi nangira aho aramubwira nuko ubwo bari bazanye rero barinjirana nuko amaze kumbona wayisubirira mu kazi yageze mu kazi rero aramubwira ati se harya kunigeze numva umbwira ngo uwo muntu nta kintu umufana nuko gusa ari umurimo w'Imana uriho ati wanyemerera nange uwo mugisha nkawukorera uwo mumama aramusubiza ati yo atari ikibazo se ubwo nyine yenda baraziranye ati hari ikibazo se ati rero ati ndifuza yuko uwo mumama umushakira ivatiri ndihara ruguru hari amavatiri atugende uyabaze ibiciro byayo nuko arazamutse abajije amavatiri nyine abahari abashinzwe gucyura abakire bamwunga nafite amafaranga nuko nuwarajya arayibarije rero amafaranga yamuciye niwe uyazige simbi zirabonye ngera mu rugo nuko turazamutse nicaye mu ivatiri n'uruhinja rwanjye imana yampaye turatashye ese mu gutuma kuri kristiya ntabwo wakoreshaga ati mumbwirire umugabo wavuga kristiya nubwo ariko ni kristiya
Oya. И ну вы не крестья пе. Я не думаю, что мы говорим. Я думаю, что мы говорим. Correct. А я не говорю. Нануву. Я не знаю, что я не знаю. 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 Bano mazasha kundi mukore. Kuna mwende kumushaka niko kuendulika mateka. Ariko nyine nabyo ntaga ibintu byoroshye. Nabyo bizaca mu nzira zo zisengesha. Kuko hari igihe n'umuntu ushobora guhubuka ukirwanirira. Ugasanga nyine aho kugira ngo ukemure ikibazo aho ugiye kukiteza. Kuko n'Imana irabizi ko ari ugusenga ari ugusenga kuko ushaka umugore wirwaniriye nuko urishenye mu buryo bukomeye wa mwana wabyaye ntabigiremo umugisha nawe ubwawe ntubigiremo umugisha ugasanga nyine ni ikibazo ariko Imana wasenze yaguha umutima yaguha umudamu uzagira umutima wo kwihanganira ibyo wahuye nabyo wari wagerageza wenda bavuga gufiyansa cyangwa se gutereta kuba washaka kugirana umubano n'umukobwa wagize amarangamutima y'uko wifuje ko mwabana kugeza ubu ngubu nta fiyansi nari nabona ariko nzabona ntabyo ndagerageza kuko impamvu ntari nabigerageza akenshi na kenshi ntabwo nta kintu naheraho kugeza ubu ngubu nta kintu naheraho kugeza ubu ngubu mvuge ngo najya gutereta umukobwa nanjye ubwanjye ntariyubakika niba ntabasha niba nta nzu mfite se yanjye personeli simbe mfite aderesi yanjye personeli nk'iyi nzu Imana yiduhaye ikoresheje nk'amwe abanyamakuru tubibona mu baterankunga abakozi b'Imana bagiye badufasha baduha amafaranga ntabwo ari amafaranga menshi turareba turavuga tuti ntabwo tuzayarya ngo ashire nta hantu ho kubarizwa dufite noneho na wa mwana twabyaye nawe tugomba kumuhesha umugisha kuko byanga byakunda niyumva ikintu nk'icyo ngicyo atafite ahaba nkanye nshobora gupfa urugero ariko wa mwana iyo yabonye kuko ikintu cya mbere tubanza kumwigisha ni ukumwigisha gusenga tukamwigisha Imana abazi ubu nawe nubwo afite imyaka 7 aziko ino nzu twayikuye mu mbaraga zo gusenga niyo tubuze icyo kurya turavuga ati dusengere usanga avuga ati Mana kuko watugaburiye Mana kuko watugaburiye ni umuhungu ati Mana kuko watugaburiye Mana ukora igitangaza urumva rero iyi nzu nta burenganzira bwo ufite bwo kuvanga nayitanamo umugore urebye urebye ngewe nayihariye umwana n'uyu nguyu ndavana igihe Imana yo mu ijuru uko yakoze ibi ngibi yakora n'ibindi nimba ishaka yuko ishaka guhindurirwa amateka izampa n'ubushobozi kugira ngo mbone aho nashakira ariko kugeza ubu ngubu ntabwo najya mvanga najya gutereta nta bushobozi mfite ariko umunsi nabibonye n'Imana izampa n'umudamu Yes, munsi yabonye n'Imana izamuha n'umudamu ngira ngo inzu mwayibonye akeneye nimo na sima amabati ngira ngo muri kuyareba ufite na plafo ntabyo nta kibazo n'ubwo nyine avuga ati witeka arebahaye nagira uzura neza ku buryo nyine hagize ikindi wifuza kuyikoraho nanone wahabwa karibu cyangwa se wagikora nabyo nta kibazo Christian uti mbonye akazi nkabona amaboko Nuni na tereta birashoboka cyane ko naza n'umugore kuko nibyo nshaka akazi gatangwa n'abantu tuzi rwose mudufite niyo mpamvu turaza gushyiraho nimero zabo
ufite nk'akazi warangira Kristia cyangwa se hari ukundi kuntu ushobora kumufasha kurema ubuzima nabyo nta kibazo cyane ushobora kumuhamagara kuri iyo nimero nta kibazo kugira ngo muvugane murebe ko ubuzima mwafatanya kuburema ndabizi Imana ntago izakora mu biti n'amabuye ahubwo Imana izakoresha abantu niyo mpamvu nayifuza gukorera umugisha kuri Kristia nta kibazo na kimwe gihari Beti wowe barya niwe yata bavuga Beti yahoga Beti muri vize ujya wumva washaka undi mugabo nge rero mba numva nyine yenda bizaza mba nyine numva nare umwana wanjye nyine Imana yazamuzana kuko abagabo nyine ugiye kugira ibyo kuvanga by'amarangamutima ngo y'abagabo ariyo ushaka kujya gushaka umugabo ugasanga urababaye kurenza uko wababaye utamushaka rero nzashaka umugabo nyine ari Imana nyine bimbwiye nama mbivugana hose nanga ubuhamya ntabwo ari ukwenda namubura nirwaniriye kuko bakeneye abagore barahari kandi nta nubwo yenda ari uko nshimishijwe no kubana n'uyu nguyu nubwo turi kubana nyine nk'uko yabibabwiye kuko amunganiye ndeba kumusiga we nanjye ngo ngende ntagira niyo ngiye nkabona ni ikibazo ariko mu by'ukuri abantu badukurikiye hari abantu nyine bashobora n'abandi bose bina shaka bati senda byararangiye ariko nyine kuba ko umuntu abafite ibanga nyine yibitseho ko ntacyo bakora ngo unezeze umwana w'umuntu aho nyango twere imbuto zere y'abana abantu bihanye biba bikwiye ko tugomba gutandukana ariko ntabwo twafa gutandukana gutyo gusa n'Imana irabizi icyambere no gutandukana mu mutima ukumva ko mudakunda kugomeza kubana nk'umugore n'umugabo ubu tubana ngaha nk'abavandimwe nubwo umwana w'umuntu atayibona uko azi ko dufitanye umwana abatubona barabatibura n'umugore n'umugabo abandi ati twe turabizi ko ari abana babana nyine b'imfubyi ubu ngubu no muri urugo hinjiye umuyobozi mukuru w'urugo ni iki urumva nyine ngiye ndakaze umukuru w'urugo ni iki noneho rero abangaba ni umuryango wanjye bivuga ngo ubwo nta mugabo ngira nese nimba bimeze uko n'Imana iri kubireba ko ntawe yego ubwo rero niyo nsaba Imana nyine ndayisaba ngo Imana izampindurira amateka kuko dukunda guhura n'ibibazo bikomeye turaduhura n'ubukene ikintu njya nsaba Imana nyinginga izajya ndinda ubuzima bubi hura n'ubuzima bubi ntareba nta kazi nta ki nyine ubukene bw'umwisi bugumeza bunyukama ubusumbi twaheze tuvuga ku zuba ryo mu Bugesera murima mugira muhinga cyangwa no guca inshuro nk'abandi hose ihubana rwose ni ukuri pe nta murima tugira duhinga icyo dufite ni iyi nzu ubundi duca inshuro nk'abandi bose iyo twabuze iyo nshuro nyine ni kwa kuburara abo ni Nyaruguru Nyaruguru twavukiye aho nyine mu karere ka Nyaruguru ariko mu karere ka Nyaruguru nyine kubera ko twahavuye turi abana nyine urumva habaye ibintu by'ibisambo nimba ari n'umunani wa data wari uhari wabaye ibintu imisozi misa y'amashinge nt'abantu bayibaho none ahubwo leta yarahatwaye ubwo yari hatwaye nyine ugenera abantu baho tugenera amafaranga ariko nayo kubera yari ntica n'ikize nitwarari arashira nari bagenaga umuntu 1800 ubwo rero nyine arapfayunga twabuze iwacu tuburana hepfo na ruguru reka nshimiye abari badukurikiye ariko mbabwira nk'uko twabivuze kuri kamera ushaka gukora umugisha mu by'ukuri sinzi nimba wari kutwumva Imana yarigeze kukugirira neza ariko Imana yakugiriye neza bicishije mu bantu niyo mpamvu nawe ushobora kugirira umuntu neza ni Imana izabikoze wemereye Imana ikagukoresha ushobora kudufasha tugahindura ubuzima bw'abantu benshi ku isi twese tuba dukeneye amaboko y'abantu ushobora kuduha nimero zanyu kugira ngo wabakenera ndaza kuzishyira no ku kiganiro kugira ngo wabakenera yababone imeri yacu ni 0 7 8 6 1 0 7 8 6 1 9 9 2 0 7 8 6 1 9 9 2
numva ari ibyo ari ndi ndi cyara ku kiganiro yes ndashyiraho nimero yabo umuntu wabakenera yabavugisha nta kibazo kora subscribe kugira gahunda zigende neza kandi ujye wumva ko rwose nta cyakibaho imana itababarira gambibwe na bavandimwe naweza muri ubwashize rukuvuga ngo ntago waruzika imana cyangwa se ntago wakiyumvisha ko imana ishobora kukubabarira ariko nkuko wabivuza bivuze neza imana yicaye ku ntebe y'imbabazi ni nyemba bazira zihorana nawe izitira imana iratubabarira uko byagenda oya ntacyo rwose ntacyo ntacyana kimwe imana itababarira yisabye imbabazi kandi bikwiye ku mutima reka mbashimire abadukurikiye rero nimba nta kindi mwabwira abadukurikiye ndumva twasoza hari kindi wabwiye abadukurikiye gusa icyo nabwiye abadukurikiye nuko yenda twigeze dutanga nyine ibiganiro hirya no hino ariko icyo nshimira imana nuko hari aho yadukoye naho yatugereje hari uwabyumva akagira ngo wenda turacyara uko twari turi imbere niko tukiri mbere ho nta n'icumbi twagiraga ariko nshimira imana nyine ko bagize neza abantu bose bagiye badukoreraho umurimo ni ukuri ndabashimira bampaye icumbi nabaga nitwaga sinitwaga umuturage nitwaga inzererezi none rero ntago nitwa inzererezi ubundi umuturage ngira ngo waje unsanga nubuta wifuzire kugaruka usanga kuko ni mu rugo ariko icyo gihe nta mu rugo nagiraga ni ukuri ndabashimiye abantu bose bakoze umurimo kuri njyewe abantu bagenda bareba ibiganiro byinshi bitandukanye hari igihe namwe bazagera ku biganiro byanyu ndabashimiye ni ukuri barakoze namwe ndabashimiye kuba mwadusuye Imana ibahe umugisha.